Ese urusoro rwaserera rute ko narwo rutisanze? Rwasizwemo kubwe na ntuza. Rwaserera rute ko izasohorewe hasi zikajyanwa n'isuri, inzuzi zikajyana ari nyinshi? Rwaserera rute rutarategetse ngo izo ntizimenwe? Iyaba impamba impambirirwa mbireba, sinari kwemera iyi mpamba impabura buri munsi. Sinari kuvukira ahantu nisanze njye ntazwi, kandi ndazwi ari yiganje ibi ngomba. Aha hantu hasaba guhera ku byo utunze ngo utunge. Oya, sinari kuvukira ahantu hagomba ifaranga ngo ukunde ubone irindi. Oya, sinari kwemera impamba impeza ku ruyenzi itazangeza ibwami. Sinari kwemera impamba ingeza mu murwa w'ibwami ngahezwa mu buzima bwabo. Impamba ingeza ku marembo y'ibwami simenye imirimbo y'ibwami. Oya, sinari kwemera aha hantu hafite aya mateka atazatuma nshaka umukobwa w'umwami. Iyaba impamba impambirirwa mbireba. Urusoro we, impamba ituma umanika imbabura abandi bamanitse imbavu z'inka. Reba nawe kuvukana ikasha ubu bamwe batanumva, ukarereshwa ibishyimbo by'imituriteza abandi bavukana ikamba. Reba nawe kuvukana ikasha abandi bavukana ikashi. Ubu inote ndazanga, izi faranga zanga ko nzitunga ukagira ngo ndazihanda. Reba nawe kuvukana ijambo uvuga bagakwena bagakururira hirya ngo uranduza abantu. Ubwo urungano rwawe munganya imyaka, imyanzuro yiwe igasigwa igashimwa. Oya, reba nawe kurizwa n'urubyaro wabuze uko ubigenza ngo barare bariye, ururiro rw'abandi ruraye rutoze, ibyo kurya byahindutse imyanda. Iyaba impamba impambirirwa ndeba, sinari kubyemera rwose. Nuko wenda inyoni z'amababa amwe zitorera hamwe, kandi buri yose igatozwa guhazwa. Ibaze nawe guhazwa n'ikijumba ukarenzaho amazi yaho hepfo mu gishanga munsi y'iwanyu. Abandi bahazwa n'ikijombo cy'indege, ndavuga inkoko ishise neza, erega iraryoha ndabizi. None se mbiririre, uyu mwana ubatunzwe na voka n'urusenda nka mani mugwiriye akayaga gahushye ku biti bya rubanda. Za mbuto mwe mukunda muganga bagiramo inama ngo zirinde uburwayi, njye nzisimbuza imbetezi, nazo mbona ari uko mbunze gatanu nkatura ibibindi bisendereye amazi. Amazina y'abana b'iwacu yabaye katoga kubera gutunga umutungo ntashaka. Iyaba impamba impambirirwa mbireba. Uwapfuye yarihuse, se yihuse nabi cyangwa ni neza? Niba atarebye ubu buzima butugoye, tugoka bukira bukanacya ntidutahe. Erega ubu iwacu njye saha ndahihakanye rwose, wenda hari nyuma y'ubu buzima niba nta bundi buzima. Gusinzira utarota byubanza bituje. Singishaka gusonza ngo mbirote. Uwakabimaze ntari mu nyoni nkatwe ari kure yacu, ibyo turabizi. Singishaka kubura akazi nkabirota, kubura ikijereri inote zitonze. Ubu inote ndazanga, ifaranga zanga ko nzitunga ukagira ngo ndazihanda. Mana, niba ntarahitiwemo impamba nk'iyabo, nkaba ntari impari ngo mpabwe kwihitiramo impamba, n'ubu mpari icyo mpisemo kikanga. Njye ndanze gusaza n'isindwe ry'agahinda ntiteye. Tirura icyo watije isi iratugoye. Ubuhanga bwayo irareba igasanga iguhanze ubireba, wakwigira nabi ugahitamo ko ushaka uko ishaka kukanga. Ihitamo kukuremera mu tuzi tutazi, tutumva, tutabona, tudafata, tudafashe. Tunyoni tubi twavutse tuvumye, nimwihangane hari uvumura. Umurava uratuvomerera yacu ndabyumva, si twe twabyiteye. Erega ukuri nuko Imana yo ntiyishima, yagombaga ishimwe rishimuswe muri utwo duke ufite ubona ari twiza. Kuko iyo bijya kuba byose ari byiza, ari kugira ngo birasanzwe ukisanga udasenga ngo usingize uwagusize. Ariko byibuze kwisunga basizwe mugasangizanya utwo murushana. Ni nk'indabo zunganirana mu bwiza zikabyara amabara yose. Warurabo rw'umukara we, wibabazwa nuko wirabura. Hari igihe uzarabya umweru ugahinduka umweru, igitondo cyawe kigakenerwa na benshi, nibwo uzashima ubiheshejwe na benshi, uzabura ututararutaga. Bana banjye, iyo utazi umukara ntumenya umweru, kuvuza ikibi uzamenya icyiza. Ngiye kugukorera ikintu gikomeye, kuva umenye neza ko ari njye ugukwiye, nzakuba hafi. Ahahaha. Ubundi rero reka nkubwire, uramutse unyemereye wajya ukora subscribe kuri Duhindure TV. Jya muri YouTube yawe wandikemo ngo Duhindure TV, nurangiza ukore subscribe. Urajya kuri kariya kantu k'umutuku, nurangiza ujye kukazogera, ubundi ibintu byose ujye ubibona uko bigenda bijyaho. Murakoze cyane, sibyo? Ndabakunda cyane.